Abandimwe mwiriwe ngibyo ngibyo ibiri hano nibyo biri hano mahoko ku gisenyi murahazi ariko n'izina ry'Imana tujye tunavugisha ukuri nubwo bwose rimwe na rimwe abantu twe turi hano mu gihugu badufata ko turi ibigarasha ibi bintu nge nkubwiye na makuru mpagazeho ndi kuri tere baragiye bafata umushinga umuzungu yarazanye wo kugira ngo bakore umugezi witwa Sebeya uva muri ura musozi wa muhe ukava no muri Gishwati bashaka kugira ngo we awukore mu buryo bwa bwiza ku buryo aya mazi atateza ibiza arangije bawukoresha uyu mushinga rufite miliyari 5 z'amanyarwanda kwari ukuva ngo hano kuri ezine pfunda urumva ukava kuri musozi wa muhe ugakomeza ahitwa za hano kuva muri Nyamyumba ugakomeza haho bita mu rugerero ugakomeza hano ntuza hano bita kugihira abantu benshi murahazi hafi nakoresha inyemera mihigo ukamanuka ku buryo ushobora kwiroha mu kivu donc ayo mafaranga baragiye baraya devia bazana iyitwa NPD NPD ni ya FPR ni inkotanyi barangije uwo mushinga barawudevia bawambura umuzungu noneho ibintu bisekeje byababasha abaturage baragiye bacukuramo ibyobo mu hagati ngo amazi naza ngazajya ngo agenda afatwemo noneho amazi yamanutse ashiramo ibyondo bya byondo biragenda biza bya byobo bimaze kuzibira bya byobo birangije noneho amazi kubera ko amazi yazaga yicuka mu cyobo ahita devia yinjira mu baturage ndakubwira ibintu n'ukuri ndi hano kuri tere mwohereje amafoto ibi byose bikewe n'aba batipi NPD ibintu yakoze niyo iduteje ibibiza hari famiye butuvugana y'abantu bagera ni bane ni batandatu bamaze kubona babiri bane babaye porte dispari bane babaye porte dispari babiri babasanze munsi y'urugo bapfuye ibintu burya reka mbabwiye njyewe sinzi n'igihe umuntu agira gutya babarendi na hafi urabizi abagoyi iyo ibyago bibaye babuze nayo gucira bamwe hakurya indatwa ngizo ziri kubyina sha abagogwe bari kubyina indatwa hano ntacyo bibabwiye sha ngo ubundi ngo nibapfe ngo bakabije ubwinshi sha mufande reka nkubwire nta muntu wifuriza undi ibyago kuko ibyago birimuka uyu munsi abandi byabageraho nkuko byagera ku bandi vraiment no doziri kubyina mbuze uburyo nazifata agafoto atancu umutwe da sha mana we nawe nyumvira indatwa de